Igitondo cyiza kuri mwese badukurikiye ikiganiro ni Le Matin nkuko musanzwe mubimenyereye uyu munsi twifuje ko none twafatanya gusenga Imana tuyisaba kugira ngo itugirire neza itwiteho kandi dushoboze mu byo turi gukora uyu munsi wa none reka dusenge mwami mwiza turagushimye cyane kuri Imana yacu tugushimira urukundo rwawe tugushimiye neza yawe tugushimiye ko twitaye iminsi yo kubaho kwacu uhabwa icyubahiro tugushimiye uyu munsi mwiza uduhaye kugira ngo tunezerwemo dutegerezanyije amatsiko ibyiza byose uri buduhe uyu munsi uduhe kugira ngo ubwenge bwacu bwanduke imibiri yacu isubize imbaraga bacitse intege kandi ubuntu bwawe n'urukundo rwawe bikomeze kutugota muri byose ngwino Imana natwe ngwino ugendane natwe ngwino dushoboze ngwino dufate ukuboko abananiwe kandi ibyiza byose bituruka mu bushake bwawe ubiduhere ubuntu mu izina rya Yesu Kristo amen. Ijambo ry'Imana nifuje ko tuganira uyu munsi wa none ni ijambo rishingiye cyane kuvuga ngo ese niki kitumara umunezero wacu kikawudutwara tugasigara udafite umunezero. Inshuro nyinshi muzakunda kubona abantu benshi rwose baharanira kugira ngo ubuzima bwabo bwa buri munsi bahirwe banezerwe bumve baguwe neza ibyo rwose kandi ni kamere yacu ntawabiringanyiriza undi kuko buri wese abashaka umunezero ariko umuntu yakwibaza ngo ese umunezero wawe uva hehe umunezero wawe uva ibyishimo byawe biva amahoro yawe avahe amahoro yawe avahe imunsi nivuze ko dukora reflection aho amahoro yacu aturuka mu mutima ufite ukwizera kwizera ni Kristo amahoro yacu aturuka mu mutima utimenyaho ikibi uticira witeka niba ufite ikintu mu mutima wawe wumva kigucira urubanza ni byiza ko ufata umwanya ukerana n'umwami wa Yesu ukamubwira biri mu mutima wawe ukamubwira ibiguhangayikishije ukamubwira ibituma udasinzira niwe mahoro yacu kuko ijambo ry'Imana itubwira ngo muri Yohana wa mbere itubwira ngo nitwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi iduha imbabazi ititaye kuri gravite cyangwa se kubi ku kibazo nyirizina gituma tu mitima yacu itakira ayo mahoro hanyuma rero ndagusabye kugira ngo kuko turi kumwe n'umwami wacu Yesu Kristo ari we wo kwizerwa reka we kwicira witeka kubwo icya runaka wakoze kubwo amakosa runaka wakoze kubwashwa mbi wafashe mu gihe gitandukanye waneshejwe wagiye mu ntege nke ahubwo twegere Imana Data tuyisabe imbabazi kugira ngo iduhe ayo mahoro dukeneye uyu munsi wa none kugira ngo turyoherwe n'ubuzima mu miryango yacu turyoherwe n'ubuzima mu kazi turyoherwe n'ubuzima aho tunyura hose kuko dufite imitima itimenyaho ikibi iyo ngiye ijambo nifuza ko uyu munsi tuganiraho ngewe nawe ese tubanyene gute natwe ubwacu ntabwo twikundana ubuzima bwacu bwa buri munsi ntabwo twicira witeka ntabwo tuvuga ngo awa n'ubundi bari bambujije ariko ndabikora ndagusabye kugira ngo uwo mutima uguciye urubanza uwo utumbirize umusaraba wa Kristo ari wo byiringiro byacu bidusubizamo intege iyo twabuze ibyo byiringiro iyo twabuze ayo mahoro biturutse kuri shuwa mbi twafashe nk'abana b'abantu cyangwa se ku byaha twakoreshejwe n'irari ryacu rya kimuntu irari ritwarira mu ngingo zacu ndagusaba kugira ngo ngire utumbire Kristo umubwire ngo Kristo ni we ntumbiriye ni we byiringiro byanjye ni we mahoro yanjye ni we nifuza kugira ngo wongere usubizemo umunezero nahoranye mbere igihe nari ntarangwa muri iki cyaha igihe nari ntarangwa muri iri kosa ndakwinze kugira ngo wongere unyeze untunganye umpe ibyo byiringiro byo gusabana nawe kuko ikintu cya mbere umutima uhangayitse ubura n'ubusabane nawe ubwawo ariko kandi n'ubusabane n'Imana
ndagusabira kandi kugira ngo niba ari umufitanye ikibazo utere intambwe bwa mbere ugende muganire kuri icyo kibazo umuvuge ubuzima mwanyuzemo bwatumye mubangamirana cyangwa se mushihagurana cyangwa se mutongana cyangwa se mutukana cyangwa se mugira uburyo ki umubano wanyu ugenda usenyuka hanyuma mwiyunge mufate iya mbere yo kongera kubaka ubwo busabane kugira ngo imitima yanyu yongere ibe mizima ibifite amahoro ifite ibyishimo ifite ubusabane na data hanyuma musunike urugendo hamwe mufite ibyiringiro n'ibyishimo bitwara mu ngingo zanyu kugira ngo mutabure amahoro ari satani uyababujije hari umwanditsi umwe witwa Julian yanditse inyandiko zikomeye cyane avuga ngo gituma tutabona amahoro arambye cyangwa se tutaruhuka mu mitima yacu nuko dushakira amahoro mu byaremwe dushakira amahoro mu bintu bigaragara dushakira amahoro mu bintu bidashobora kuduha amahoro dushakira amahoro mu butunzi aho gushakira amahoro mu gutunga imitima ikiranuka aho gushakira amahoro muri Kristo we utanga amahoro Kristo niwe byiringiro byacu Kristo niwe mahoro yacu niwe mbasaba kugira ngo uyu munsi twiyunge nawe kugira ngo tubashe kugira amahoro hari wagira ibintu byinshi ndetse ugashaka no kugira ngo hari nubitunga nibwo uzagira amahoro ariko najya nkwibutse ngo Kristo niwe mahoro yacu niwe ushobora kuduha ibyiringiro by'ubuzima niwe ushobora kuduha kuruhuka nyako mu buzima tugatuza tukumva tuguwe neza n'ubuzima tubayeho kandi ibyo bikadutera komatana nawe bikadutera kugumana nawe iminsi yose ndetse bikadutera kumva aduhagije kandi akaduhaza by'iteka ryose ndagusaba rero kugira ngo uyu munsi Kristo aguhaze akuhaze aguhaze mu byo bituma wumva nta kindi kintu keneye kugira ngo wumve uruhutse ugire umunsi mwiza ndakwifuriza kuruhukira muri Kristo ndakwifuriza amahoro aturuka muri Kristo ndakwifuriza kureba ibintu byose bindi ukabona nk'ibibambye hanyuma Kristo ukamubona nkaho ari muzima kandi ari muzima muri wowe reka dusenge dusabe Kristo kugira ngo aze abane natwe atugire neza kandi dukomereze mu nzira twatangiye ubuzima inzira y'ibyiringiro bishya tubonera muri Kristo Yesu mwami mwiza urakoze kubw'ijambo uduhaye turakwinze kugira ngo ubane natwe uyu munsi uduhe ibyo byishimo bituruka muri wowe twemerera amaso yacu abone ibindi byose byadukururaga nk'ibibambye tukubone wowe maze uduhe kuruhuka uduhe kuruhuka mu mitima yacu muri uko kuruhuka tubone ibyiringiro n'umunezero bituruka muri wowe hanyuma dusingire ubuzima bw'ejo hazaza tudafite kunyeganyizwa n'ibibazo by'ubuzima ahubwo dushoreye imizi muri uko kwizera ngwino ubane natwe ngwino tugire neza ngwino dushoboze mu gukora bituma izina ryawe rikomeza gushyirwa hejuru kandi rigahabwa icyubahiro hagati muri twebwe no mu batubona kubw'icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo amen amen gira umunsi mwiza rero kandi Yesu akugirire neza akunezeze agushoboze gukora ibituma izina rye rihabwa icyubahiro ndagukunda bye bye.